Ese madako, mbona uzindutse mu gitondo wigira neza, uri kujya? Ese uri kubona ntari yo gukina videwo? Videwo? Nyine. Videwo bwoko ki? Ariko umuntu umugeneye gute? Umugeni nazanye ejo isaha 1, nta n'icyumweru wari wamara hano, none ngo ugiye gukina amavidewo. Gusa nyine nabura kugenda. Ibyo ngibyo kubyihanganira njye sinabishobora. Ibyo birakureba. Iki? Ibyo birakureba. Genda, ariko iyo ugiye nizere kuri bugumeyo. Ndagumayo gute kandi ndi bugaruka hano iwanjye? Iwande? Iwanjye. Iwande? Ndagaruka iwanjye. Ah, cyangwa ugira ngo uwo musego wicayemo narawutoraguye sha? Ehehe, uzongeye kunzana utazi ko wiyemeje. Sawa, wowe reka nkubwire, nubwo ugiye ukaba usize hano undi jyenyine, njye ntabwo ndi umuyaya wawe. Ndagaruka ngusanga. Sibyo, chérie? Nabyumvise. Ntabwo ndi umuyaya wawe. Ndagaruka ngusanga. Mbese hari ikintu ukora? Ibiryo birahari, nta kintu ubuze hano mu nzu, byose birahari. Ese n'icyo ubuze hano mu nzu kweri? Byahashywe nande? Byaguzwe nande? Twarabihashye twese. Wenda ahari ushobora kurya iyi ndi robo zahaye ibi, ni ndi robo. Ntaribi. Ndi robo zahaye Niba ibindi. wumva ko ndashaka kurya, ntaribi, uzabyihorere. Wowe ubundi ibyo urya, wowe kukugaburira cyangwa kuba naragukunze nkakuzana ni nko kwandika ku mazi cyangwa kotsa ikigori ku itoroshi. Aha, ubwo wanzanye utankunze. Habe na gato, nakuzanye ngukunda. Ubwo nawe Ariko- warishutse. Yewe. Ubwo wari urumuri wayobye. Uri ikiryabarezi. None se wararebye muri Afurika yose ubura undi mukobwa wazana? Uranshutse, ndakana reka. Eh. Ndakana njyewe. Ndari. Reba utwaka mfite, sibyo? Aha. Niba uretse mane ndeba barya aha saa 1:40 za mu gitondo, uritetse, uragiye, ibishyimbo byararaye, imyumbati iri ku imbeba ziri kurira mu gihuru. Wowe ndakubwiye ngo ugende, ariko ntosene sapo kugaruka hano iwanjye. Aha. Ni n'ibintu bitabaho. Ntaribi, zana abakozi tujyane bajye gukorera iyo myaka. Ni iki twabuze se? Ntituri abakire? Ari ubanza urwaye, abakozi niba ushaka abakozi ku wa mbere, ku wa kabiri, yererere, icyumweru kikarangira. Umukozi ni angahe? 2. 2. Yes. Warabyibagiwe, 2000. Ni 2, ubu se 2 ni amafaranga? Kuba n'icyumweru. 2 ntabwo ari amafaranga. Ikibi ni miliyoni wakwishyura. Zana duhera. Ikibi ni miliyoni. Zana duheraho. Tugenda kureba aho twayabitse. Ayo dufite se ni make? Kuri banki. Kuri banki no mu rugo arahari. Uzaguma muri kode. Muri kode y'iki? Orororo, uzi uko waminuje disi we, nuko burya iwanyu bifata. Nta kundi nyine, narirashe, nirashe uwafi. Ntabwo wirashe. Narirashe, ahubwo utagira ngo ni n'agapisitore.